Tayari ni ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni imirwano ikomeye cyane yongeye kumvikana mu bice bimwe na bimwe by'iki gihugu cyangwa se bigize iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Urugamba rukomakomeye rwakomeje kugenda rwumvikana mu myanya igiye itandukanye, abo muri teritwari ya Rucuru harimo havugwa imirwano, yaba kandi muri Kivu y'Amajyepfo mu bice bya Warungu imirwano irimo yumvikana. Ndetse ndaje ngusobanurire impamvu uru rugamba urimo wumva cyangwa se dukomeje kugenda dutangaza rutarimo rugenda rugaragaramo matekwa nyinshi. Gusa harabo nabonye bamaze kugezwa mu itangazamakuru bafatiwe mu bice bimwe na bimwe bikomeje kugenda biberamo imirwano. Ibitero by'indege byakomeje mu myanya igiye itandukanye, ndetse kandi nyuma y'ibi bitero by'indege andi makuru akomeje kugenda amenyekana kuri ibi nuko igisirikare cya leta ya Kongo ndetse n'ubutegetsi bwa leta ya Kongo muri rusange hamwe n'igihugu cy'u Burundi bamaze kuba bafata gahunda zikomeye cyane ku baturuka mu bice bigenzurwa n'umutwe wa 23. Ibi nabyo tugiye kuba twabigarukaho turebe ese byagenze gute cyangwa se niki cyabaye kugira ngo tube turimo tuvuga gutya. Kimwe mu itangazamakuru bikorera mu Rwanda cyitwa bwiza.com cyaburekinze inkuru ivuga yuko umwe muri ba rwiyemezamirimo bakoraga mu ntara Kivu y'Amajyepfo wajyanywe i Kinshasa yitabye Imana. Turaza kugaruka rero kuri uyu mugabo ninde, ni muntu ki, ese byagenze gute, nabyo tugiye kuba twabigarukaho. Ariko mbwira umuntu utarakanda subscribe kuri Bosco Official kuri muracikanwa, ndetse ibi ni bimwe bita kunyagwa zigahera, ntago mbivuze gutyo naba mbeshye. Ari nako nsuza ndetse ndamutsa cyane abantu mudukurikirana muri Bujumbura, abantu mudukurikirana muri Kampala, abantu mudukurikirana muri DRC, ndetse n'abandi mudukurikirana na Nairobi n'andi bice bigiye bitandukanye. Mwese nago twigeze tubibagirwa na busa, ntago twigeze tubibagirwa n'umunsi wa rimwe. Namakuru rero amaze kuba yamenyekana, ngira ngo ari nayo duheraho. Inkuru yamenyekanye rwose umutwe wa 23 washyize hanze ibisa n'itegeko rishya ngo rigomba kuba ryagenga bimwe mu bice baherereyemo cyangwa se mu bice bagenzura. Gusa ibi byaje gutungurana cyane ndetse byibazwaho na benshi. Amakuru avuga ko ibi byabanje gukorwa n'ubutegetsi bwa Kinshasa ngo kuri ubu guhera ku itariki ya mbere Ugushyingo uyu mwaka 2025 M23 nayo ikaba mu by'ukuri yahagaritse kwakira inyandiko z'inzira zatanzwe na leta ya Kinshasa kugira ngo umuntu abone uburenganzira bwo kwinjira mu duce dufitwe n'uyu mutwe. Vanga umuturage waturuka mu bindi bice bigiye bitandukanye, bice bizaho Katanga, Kinshasa ndetse n'ahandi afite ibyangombwa bimwemerera kugenda, ariko byatanzwe na Kinshasa, ntago azajya yemererwa kwinjira mu bice bigenzurwa n'umutwe wa 23. Ndetse uyu mutwe wa M23 iri tegeko bakaba barishyizeho mu duce twa Goma, barishyiraho ndetse na Bukavu no mu bice bimwe by'intara Kivu y'Amajyepfo. Ngo ibi kandi bikaba bigomba gutangira ku itariki ya mbere Ugushyingo 2025. Ngo ntago bazongera kwemera inyandiko z'inzira nk'uruhushya rwo gutembera cyangwa ibi bizwi nka pasiporo zajya zitangwa na leta ya Kinshasa kugira ngo umuntu yinjire mu duce uyu mutwe wigaruriye. Mu ibaruwa yasinywe na Bertrand Bisimwa ushinzwe ibikorwa bya politiki, amategeko n'imibanire mpuzamahanga muri 23, yavuze ko ngo impamvu ari ugushaka gusubiza uko ibintu byagenze. Bivuze ko ngo Kinshasa, ngo ko na Kinshasa ariyo yabanje kwanga inyandiko zitangwa na 23 kuva mu kwezi kwa Gashyantare uyu mwaka wa 2025, ni ukuvuga kuva mu kwezi kwa kabiri. Rero ngo 23 nayo nk'uko Bertrand Bisimwa yabivuze, nabo bafashe umwanzuro wo guhagarika abantu baturutse mu bice Kinshasa igenzura bafite inyandiko zatanzwe n'iyi Kinshasa. Turibaza se bizajya bigenda bite? Bisimwa yagize ati umuntu wese uturutse mu mahanga ashaka kwinjira mu duce dufitwe n'umutwe wacu agomba kuba afite visa yatanzwe natwe. Visa cyangwa izindi nyandiko z'inzira zatanzwe na Kinshasa ntago zemewe mu bice byose tugenzura. Ati cyakora bahaye visa mbere ya Gashyantare 2025 ntibazagirwaho ingaruka n'iyi ngingo. Ibyo nibyo Bertrand Bisimwa yavuze. Ati abakozi ba Loni bafite pasiporo z'imirimo cyangwa izindi zanditseho cyangwa se za serivisi ntakumirwa zizwi bazakomeza kwemererwa kwinjira muri ibyo bice nta nkomyi.
Ibi ni ibyavuzwe nande na Bertrand Bizimwa. Kuva Goma yajya mu maboko ya 23 kuva mu kwezi kwa mbere y'umwaka, ikigo gishinzwe abinjira n'abasohoka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo DGM cyahagaritse kwakira inyandiko zitangwa na 23 nk'uruhushya rwa CPGL cyangwa izindi zanditse nk'izisimbura pasiporo. Abazifite bava Igoma cyangwa Bukavu bazamburwa izi impapuro bamburwa izi impapuro bageze Beni, Butembo cyangwa Crimea mu ntara ya Tanganyika. Kugeza uyu munsi u Rwanda n'u Burundi u Rwanda n'Ubugande biracyemeza ko izi nyandiko ariko Burundi bwarazihagaritse mu kwezi kwa Gicurasi 2025. Kuvuga ngo inyandiko z'abinjira n'abasohoka mu bice 23 igenzura, Uburundi ntabwo bwazakira nk'uko bimeze ku ruhande rwa Kinshasa. Uburundi nabwo bwavuze ko budashobora kwakira abaturutse mu bice 23 igenzura bafite inyandiko zibemerera kugenda zashyizweho kashe cyangwa se bigaragara ko zemejwe na 23. Atariko u Rwanda n'Ubugande bo baracyabyemera kugeza kuri isaha. Ibi ni ibintu bikomeye cyane, ndetse ngo ibi byafashwe nabi n'abaturage kugeza uyu munsi bari mu bice bigenzurwa na 23. Bavuga ko ngo kuba bahagarikwa n'urande rwa Kinshasa ndetse no Burundi batabyishimira. 23 nayo ngo kuri ubu ikaba yahagaritse izo mpapuro zituruka ku ruhande rwa guverinoma. Ibi rero ngo bishobora guteza inzitizi ku bwisanzure bw'abaturage ku kugenda hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no mu karere muri rusange. Ariko iki kintu hari abarimo bavuga bati twe turabibonamo nko guteza imbere icyo bita balkanization ku ruhande rw'uyu mutwe, kuba bavuga ko bagomba gushyiraho impapuro zibemerera kugenda cyangwa se amaviza n'amapasiporo. Ibi biragaragaza ko ari ugushyigikira gahunda ya balkanization ya balkanization rwose. Ibi rero bikaba bishobora guteza ingaruka nyinshi cyane, yaba mu bice Kinshasa igenzura cyangwa se mu bice bigenzurwa n'izi nyeshyamba. Ibi bishobora guteza ingaruka zirimo kubuza abaturage uburenganzira bwo kugenda, libre de circulation, kugira ingaruka ku bucuruzi n'ubukungu. Bishobora kongera ubushyamirane hagati ya 23 na leta, kuko nko kugira nk'ibi ku bijyanye n'ubukungu, kwinjira no gusohoka mu bice bifitwe na 23 bisaba viza yabo, ibintu bizatuma abacuruzi bacika intege ndetse n'abatambutsaga ibicuruzwa hagati y'utu turere two mu burasirazuba bwa Kongo n'ahandi bigiye kugorana cyane, ku buryo ibiciro bishobora kuzamuka ku masoko ku kigero gitigeze kibaho. Ndetse kandi niba kuri ubu ngubu Uburundi butemereza inyandiko, Ubugande n'u Rwanda bakemereza inyandiko, ndetse aba bose bakagaragara muri EAC bagahurira ku cyangombwa cya CPGL, bishobora guteza ubwumvikane buke ndetse n'umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi, uko ari bingahe, uko ari bitatu na Kinshasa tutayibagiwe. Ibi kandi bishobora gushyira mu ngiro icyo bita balkanization ku ruhande rw'izi nyeshyamba byihuse. Ndetse kandi ikindi kintu giteye inkeke n'impungenge ni ku kibazo cy'umutekano w'abanyamahanga n'imiryango mpuzamahanga ku bagenda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bice bigenzurwa n'izi nyeshyamba. Urumva ko ibintu byagize iki, byamaze guhindura isura. Ibintu byo byamaze guhindura isura. Andi makuru tugiye kuba twagarukaho rero ni ibitero byaje kumvikana nk'uko amakuru arimo atugeraho. Ibitero by'indege rero byakomeje hano ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu myanya imwe n'imwe. Ibitero bimaze iminsi ndetse bimaze gushegesha ku buryo bukomeye cyane bimwe mu birindiro by'uyu mutwe nk'uko amakuru akomeza kugenda abitugaragariza. Nk'ubu ngubu amakuru aragaragaza ko Warikare
aho bita Buresa haje kumvikana ibitero simusiga karundura karabutaka by'amadrone. Ni mu gihe Nzibira naho mukomeje kugenda mwumva ibiri kuhabera. Ngiye kuva ni mumaze iminsi mubyumva, ariko n'ubundi biracyanakomeje kugezana n'ubu. Mbere uko tugaruka mu bindi bice, unyemerere duhere hano Walikale muri aka gace ka Buresa, mbere uko tugaruka muri Rucuru, dore ko Rucuru naho bitari byoroshye. Amakuru kuri ubu dufite aravuga yuko ibitero bya drone bikomeye cyane, ibisasu byibasiye imyanya ya 23. Ibi kandi ngo bikaba byakuruye ubwoba bukomeye cyane ku baturage bahi Buresa muri groupement ya Ikobo muri teritwari ya Walikale. Murabisiki Ikobo 23 yashyizemo ibirindiro nyuma yuko drone zateye ibisasu bikomeye cyane kuva mu ijoro ryo kuwa gatatu kugeza kwa kane, kugeza kuri uyu wa kane tariki 2 Ukwakira. Dukurikije amakuru ngo haba humvikanye urusaku rwinshi muri kariya karere ahagana mu masaha y'igicuku, nyuma y'amasaha make y'indege zitagira abadereve zumvikanye mu kirere hejuru y'ikirere cya Buresa, kuko ibisasu ngo byamanutse ari umuhishyi. Nk'uko aya makuru abivuga, ngo ibi bitero byibasiye ibice bigaragaramo umutwe wa 23. Nibwo rero mu masaha ya mu gitondo hagaragaye iyimurwa ry'abaturage benshi biturutse kuri iki gitero, kugira ngo mu by'ukuri bataza nabo kugirirwaho ingaruka n'ibi bitero by'indege. Indege rero zikaba zikomeje kugenda zirasa mu tuce tugiye dutandukanye, ariko kandi ngo amashuri yafunze hano muri Buresa, kuko urumva nyine abanyeshuri ntabwo bari bujye ku mashuri. Aho bita Metropolitan. Nta raporo ihari igaragaza imibare nyakuri y'abahitanwe n'ibi bitero ku ruhande rw'inyeshyamba, ariko amakuru aremeza ko atari bakeya, kuko ibi bitero byo ngo byari bikomeye cyane. Ibintu ngo biri kubera kandi nanone Walikale birasa n'ibiri kubera hirya gatoya cyane Rucuru. Aho bivuga ko ariko Rucuru byaciye umugani kuko ibirindo bya 23 byangijwe byose. Amakuru akavuga ko impande zombi FARDC na 23 kugeza uyu munsi, yaba Walikale yaba Masisi yaba Rucuru ndetse no muri iyi groupement ya Busanza hano muri Kivu y'Amajyaruguru n'ubundi, hakomeje kumvikana urusaku rwa za drone zitera ibisasu ahari mu maboko y'izinyeshyamba za 23. Aya ni amakuru ari guturuka hehe? Ari guturuka ku mirongo y'imbere ku rugamba, aho bita Pena. Ni agace kari karimo ibirindiro byo mu mutwe wa 23, nako kakaba karashwe nk'uko turimo tubibona ahangaha. Urugamba rero rukomeye, cyangwa se ari imirwano idasanzwe ikomeje kumvikana mu bice bimwe na bimwe, by'umwihariko rero akaba ari ibitero by'indege bikomeje kugaragaza cyangwa se kwerekana indi shusho yuko intambara yamaze guhinduka no ku butaka bw'uburasirazuba bwa Kongo, ndetse intambara yamaze kwimukira mu kirere. Tumaze iminsi tugenda tubigarukaho. Ubwo rero nuko ibitero bimeze, ndetse amakuru avuga ko hari ibice birimo Kageregere byafatiwemo umwe mu barwanyi ba 23. Nakubwiye rero imwe mu mpamvu iri gutuma kugeza kuri ubu ngubu hatarimo hagaragara amatekwa cyane kandi tukumva imirwano yashyushye nta yindi, nuko nyine igisirikare cya leta ya Kongo ntago abarwanyi babo cyangwa se ingabo zirwanira ku butaka ntago zerutse ku mirongo imbere ku rugamba, ndetse n'abandi bari kugerageza kugerayo ni Wazalendo. Amakuru avuga ko rero kuri ubu ngubu ibitero by'indege ari byo birimo gukoreshwa n'uruhande rwa guverinoma, bikaba intandaro muzi yo kuba hatakirimo kumvikana ndetse no kugaragara ibice byaba byumvikanamo za matekwa n'ibindi byo bitandukanye. Gusa hari umwe waje kugaragazwa, bishoboka ko hari n'abandi. Reka ngushimire rero dukurikiranye yeze kuri uyu munota, nizere ko umeze neza. Turaza gusubira mu masaha ari imbere, njye mvuga kuri mikoro ya Bosco, iyi ni Bosco Official. Ciao ciao.